umupira arawufunga neza cyane Ombolenga kandi burya umukinnyi murongo kapiteni Ombolenga kapiteni emblematike attention Ombolenga ruboneka rukubingo n'umwana wa Gatsibo kuri shoti ikomeye cyane umupira yanyana ukubita poto izamu n'ubungubu poto iracyahungabana n'umuzamu yaguye igihumure yaryamye hasi aperi birumvikana Pavence na nimero 32 mu izamu tuwa defense arahari cyane yitwa Prince Berajya na nimero 18 ari kumwe niwo bita Yunus Nshimimana wambaye nimero 28 inyuma gato cyane ku ruhande rw'imoso yitwa Christian Ishimwe na nimero 26 kandi rw'uburyo yitwa Fitina Ombolenga wambaye nimero 25 kapiteni w'ikipe ya APR Football Club hagati mu kibuga rero harimo uwo bita Luanga Tadeyo na nimero 4 ari kumwe kandi n'uwo bita Ismail Nshimimana na nimero 19 hanyuma kandi bari kumwe n'umuvandimwe Sharafeld Shaibub Al Abdurrahman na nimero 8 hanyuma uruhande rumwe rero hariho umwe mavandimwe b'abahanga cyane kabisa akaba yitwa Bemol Asongwe Apam umwe basore b'abahanga cyane kabisa ingo akaba yambaye nimero 10 hanyuma urundi ruhande ruriho Jean Bosco ruboneka keru ku inkondo na nimero 27 akaba rero ari abo bakinyi ndetse na Mbawoma Victor Chukwuemeka akaba aribo bakinyi 11 aperi yabanje mu kibuga kuri uyu mukino ariko na 11 babanje bakorana ikipe ya Gaditka Turafite Ruvuyanga Turafite wa mbere yitwa Arcade Arias Kakunu muzamu akaba yambaye nimero 1 mugongo akaza Mohamed Farah akaba yambaye nimero 2 akaza umusore bita Sofiane Zakaria yambaye 18 akaza Abdiwali Mohamed yambaye 19 akaza umusore bita Poro Orokani yambaye 22 akaza umusore bita Moro Kesalio yambaye 23 akaza umusore bita Uwatala Kuwasi yambaye 25 akaza François Bakari yambaye 26 akaza umusore bita Kagaba Nicolas yambaye 27 akaza ndetse umusore bita Ategeka Stefan akaba yambaye nimero 29 umutoza yitwa Mohamed Abdul Falayare akaba umunyasomalia rero utoza ikipe ya Gaditka hanyuma rero akaro gahunda zifashe mu by'ukuri abanyabasifuzi bo n'abanya Eritrea abaturanye n'abanyasomalia nibyo abasifuzi n'abanya Eritrea hagati mu kibuga yitwa Idris Mohamed Osman ni umusifuzi hagati mu kibuga umusifuzi wa mbere w'igitambaro premier assistant yitwa Sirake Samuel Mengisa umusifuzi wa kabiri w'igitambaro yitwa Ayober Michael umusifuzi wa kane yitwa Henoke Tesfa Michael Zerome hanyuma komiseri uyu mukino yitwa Awuye Yusufu Suleiman akaba akomoka mu gihugu cya Uganda hanyuma uwo bita kabisa medical officer ashinzwe ubuvuzi kuri uyu mukino akaba ari Dr Higiro Jean Pierre akaba ari umunyarwanda rero akaba ari uko ibintu byifashe Ruvuyanga iminota ni 14 igice cya mbere cy'umukino ubusa Gaditka ubusa ikipe ya Peri Natwumvira kuri Waishat Akadomo Arabi Akadomo Sio Akadomo Rugalo twumvira kandi ku mirongo yacu FM itandukanye biraterwa n'umunara ukoresha uradukurikira ndetse no kuri YouTube turiho kabisa ushobora kuba wadukurikira kuri YouTube uramutse ufite internet yawe nta kibazo ni Ritadi Kopro Vyankurunze mu na Rwanda Axel hano ku kibuga Inyamirambo akaro kwemeze muri iyi minota wenda bikiri mu gitondo bona yuko mu by'ukuri APR yahinduye kuri lise y'ubushize hahindutse umuntu umwe gusa ugereranyije n'iyabanje mu bungu wabita kwitona Rebecca ushize yari yabanje niwe wahindutse hinjiramo Ruboneka Jean Bosco gusa kabisa nizo mpinduka rero zabayeho minota 15 pirano kurangurwa na equipe ya Peri barawurengura vuba size nyuma gato cyane kwa Borja Prince attention Borja Prince nyuma ya kuvuga ati ibyerekeranye n'ibitambaro ntabyo nkeneye ngewe ni mubihe abandi
ati ni mu bihe abandi umunsi igitambaro cyambawe na Ombolenga umupira kwa Christian Kurandwe Moso Chipaperi zamura umupira iberezo mugonga n'umutwe ariko abita Pichu umupira ateye n'umutwe awuteranze no gutereka imbere zamuririnzwe na Alkade Arias Kokum zamu w'ikipe ya Gaditka iminota 16 rero ubusa ku busa ruvuga ngo urabona ko kijyanye n'ubwitabire ntabwo twavuga ko abafana nta kuntu twavuga ko abafana rwose bataje ari benshi abafana barimo muri stade barimo kuko urebye hano muri General cyangwa se twakwita asigaye hose byibuze huzuye ku kigero cya 98%. Huzuye kabisa harabura abantu bake cyane abafana ba Peri rwose umuntu yabashimira kuko bitewe n'umujinya w'umuranduranzuzi bakuye ngaha muri weekend ishize numvaga batari buze kuri iki kigero ariko ibi ngibi binyereka ubwumvikane cyangwa se ibiganiro byiza byabaye hagati y'ubuyobozi bw'abafana ba Peri ndetse n'ubuyobozi bw'ikipe cyane byatanze umusaruro bikenewe nabyo bari ibintu byiza cyane atase umupira kwa Buregeya Prince azara umupira hagati mu kibuga kwa Tadeo Luhanga aragucenga Shaibob Pichu attention mpira shot iramera ariko mpira baramuserebeka urarenga no kurengurwa na Peri barurengura vava pam Kurandwe Moso reka turebe pam attention baramusubiza ariko protege neza cyane mpira uragenda urenga no kurengurwa n'abantu basore baba Gaditka agiye kurengura uyu musore twa Mohamed Farah saravutse muri 2005 saravutse 2005 akaba ariwe agiye kurengura rero uyu muvandimwe Mohamed Farah arawurengura kwa Kagaba Nicolas Umugande gonga n'umutwe w'Inusu gonga n'umutwe neza cyane Pichu gonga n'umutwe neza cyane Mohamed Farah attention korikosa ni kufre Chipaperi kuri uyu munota 18 umukino ikosa bakoreye Tadeo Luhanga obita Pichu kubita umuntu ikintu ari fishari ya Kagaba Nicolas ati ndapfuye ariko umusifuzi Idris Mohamed Osman abati ibintu utangiye ambwira ati wa mwana ibyo bintu bireke ati ibyo bintu bireke ureke Aperi tere kufre yayo ati roke Aperi tere kufre yayo kofra ihagazwa na Pichu ndetse na Shaibob Sharafu Eldin Shaibob Al Abdurrahman arayipasa attention agiye gucenga umuntu Shaibob ariko umupira bamukura ku kirengera cyane neza bararengura Fafa Peri Shaibob attention isubiza Christian ariko baramuhagarika hano umupira ntabwo urarenga Kagaba Nicolas aragoboka kuraho sizo umupira inyuma tera umupira muremure ariko igarukira mu ntoki z'umuzamu Alkade Arias Koku iminota ni 19 y'umukino iminota ko yihuta ariko batangiye kare wowe wigira igihe utangiriye kuvuga batangiye kare ata ko muri nyanyagira yes turi kumwe n'abavandimwe hano attention imbere za mutuanze turebe attention kona Gaditka yarazamuka y'umupira neza cyane y'umusore witwa François Bakari ariko kora neza cyane umupira butereka muri kona ikipe ya Gaditka ikipe ya Gaditka ya kabiri yabo ikipe ya Gaditka ndaje mbabwira ibyayo yakamirije anga muri stade urusanzwe ubona hari inyuma yawe se hano hari dukwe yabaga yibereye hejuru arimo gukumisha Somali ibintu yabikize ku rundi rwego natwe ahubwo umusomali natugwaho umenye ngo karabaye ntabwo tumukira ikintu cyitwa visibility ya match yagikaniye kona Gaditka arayizamura Kagaba we bakiziza amasara Chipaperi byari bikomeye barawutwara reka turebe Pichu baramucenga kuri umupira barazamuka baramutega kufre ikipe ya Gaditka ariko umusifuzi aravuga ati nimukomeze umupira uragenda urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Peri abasomali bafite confidence ikipe ya Gaditka kuza kwikuramo bitaza koroha confidence Pichu baramucenze baramuhindukiza ariko urabona ko Gaditka yaje ifite imibare yayo ifite mathematics ishaka gukina kwayo abatipe bafite imibare yaje bazanye bari kwipfisha irimo ngo
iminota 25 n'udutsindwa igitego okaziyo umukinnyi ukozweho gake aryame hasi kabisa muganga Arsene afata uyu mukinnyi warugize ikibazo mujyana hanze. Arsene nizere ko atabahenze yashyizemo fair play yashyizemo fair play byose nk'umusportif ntago wasonga abantu arizamukira Kagabo reka turebe subiza kwa Fara ariko ahindura umupira nabi. Fara ahindura umupira nabi. Attention gongana umutwe umupira ugaruka kwa Mbawoma attention cenga barizamukira Perisize umupira kwa Christian. Attention reka turumpira muri Christian ariko nurarenga kuraho akizamuneza cyane uyu mukapiteni Osman Ahmed pira nagurarenga ariko arenza nibyo. Aya attention kabisa reka tugure ko tori kumwe n'ishuri ryiza ry'incuke nakurangira ubu ni Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice. Nyamuneka rwose wowe mubyeyi wibarutse umwana wawe akaba afite imyaka guhera kuri 2 hagati y'ibiri n'imyaka haribwo abantu bajya mu ishuri ry'incuke bafite ingakse hagati y'imyaka nk'ibiri burya ariko burya ibintu bukiri muto 3 ariko biterwa n'ibigo ariko burya 3-4 kuzamura hagati y'4 n'8 aho ngaho ubwo rwose ababyeyi mufite abana bangana gutyo mujye muri Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice ubundi umwana wawe atangira ishuri ibintu bigere neza cyane. Iri shuri riherereye hano mu mujyi wa Kigali akarere ka Kicukiro umurenge wa Kicukiro akagari ka Ngoma umudugudu w'Intaho munsi y'isoko rya Ziniya. Ni Ngoma mu kagari mu Ngoma ni Ngoma amagara 0782354425 cyangwa 0788451946. Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice akaruko emeze rero kofre kipe ya PL kuri minota 23 ubusa ku busa Gaditka na ekipe ya PL muri jonjora ry'ibanze muri imikino ya CAF Champions League. Akaruko emeze kipe ro kukanga izakina na Pyramids. Pyramide zubatswe mbere y'ivuka rya Yesu Kristo ari mu Misiri. Ni ikipe mbi cyane. Kofre Yunusu ishot umupira awutera hirya umumanura nyoni hejuru cyane pira no gutereka imbere za murero ririnzwe na Alcadarias Koku. Akabaruko emeze baza ngo match twayireba he mwihanagura nta nahamwe ibyerekeranye n'ishusho n'uguheba umusomali hano yapfanuwe ya Province y'u Rwanda wiyumvire match nabyo kwireba live ngibyo naho buta nakubwira ngo n'abafotografe abandi babaga bazengurutse ikibuga bamwe bafotora ntibyemewe. Umusomali yabishyize ku rundi rwego attention reka turebe mpira n'amanga baramutwara Kagaba Nicolas tera umupira muremure attention bari ya kabisa ukiryamye imbere y'izamu rya Peri aruryamye hano muri centre. Aba basomali ikiza nuko uyu munya Eritrea bazi kuko ni bene wabo ni kimwe ni kimwe rwose arabazi bakomoka mu ihembe rya Afrika imikinire yabo arayizi. Niba hari abantu bazi kurya iminota kandi mu bintu utagira uhera ni muri duweri ni uburenganzira bw'umukinnyi kuryama umuntu akagira gutya agahwera wamenya ngo arababaye cyangwa se ntababaye. noneho ikindi ni uko aba bantu bari kubikora abenshi nabo muri Afurika y'Uburengerazuba ariko nabo bize umuco w'Abasomali ko ni Abanyanigeria none n'uburyo bangana mu mbaraga z'umubiri. Uzi ko nashatse ntoze namubuze Pentecost Obietina wa musore warombe nimero 10 yabanje hanze w'imisatsi yafunze shinyo yasiyewe n'umutipe witwa Ategeka Steven ariko namubonye ntabwo agenda. Uyu mupeti urabona umuntu amusimbuye ni umpeti Ategeka Steven ngo wambaye 29 uyu mwataka wa undi yari yambaye nimero 10 ari kuri bench ari kuri bench yitwa Pentecost Obietina ko wamanje aziko nabonye azumupira mwinshi satagera ku ruhande nawe yatagera ku ruhande asubira mu mpande gutya hariya ku ruhande rw'ubumoso. Iminota ibaye ingahe rufu yanga 38 ubusa ku busa. Atansa mpira muremure Yunusu ashakisha mukuru we
Attention, umupira bamukura neza ku gatuza, umupira arenga. Pira urarenga, renga umupira kwa ruboneka rukuba inkondo, mtoto akira mu ruzi, arayispasa imbere y'izamu. Attention, umupira ari gutereka imbere y'izamu. Kora amakosa na Victor Mboma Chukwemeka. Umuzamu aryama ati baranyishe Alkadi Araskoku. Ari na Mboma Victor nawe avuga ati umuzamu arankandagiye. Umuzamu aryama hasi, umuzamu hasi, Victor Mboma hasi. Kabisa abagonganya hariya bagongana umupira. La Obita Victor Mboma akora kuri baro. Muzamu abayaje amujya mu kwa hariya. Petro mwana ashaka kurwana hariya. Bariho bashondagurana hariya. Abarundi sinabo barashyuha. Ariko iki gihombe bashyizeho we cya prime we byihorera. APR gutsinda match ni igihumbi cy'idolari. Ebyo ni urucabana miliyoni n'uduhumbi turengaho y'amanyarwanda. Aya mafaranga wayanga. Amafaranga ni menshi. Muri cyane muri iki gihe. Attention. Kubita umuntu ikintu hariya. Ibyari ikibuga cy'umupira w'amaguru kibaye dojo. Ibyari umupira ndabona bibaye karate n'amajido. Ingumi zirafuza ubuhu hano. Bona abashinzwe umutekano ababonsari bigaragaza. Ni Shaibubu. Bona ababonsa bigaragaza biragenda bitana. Attention. Umukino ujemo amahane menshi. Haba mu kibuga ku bakinnyi, haba ku batoza b'ikipe ya Gaditka. Reka turebe hano. Jari umupira ndabona bibaye ingumi. Bigenza bite mbona abasabatsano abashinzwe umutekano hano ababonsa bajya gukiza hariya. Abashinzwe umutekano hano abanza kujya kureba ikibaye. Reka turebe uburyo aya makimbirane avutse ahangaha, uburyo umusifuzi Idrissa Mohamed Osmani ayasoza. Abari bagiye rero kongera kugarura umutekano mu kibuga bakaba basohotse bavuga bati ibintu byagenze neza. Bari bakivura umuzamu rero Alkadi Araskoku, muzamu w'ikipe ya Gaditka. Umukino wari uhagazeho gatoya cyane kiza ku minota 41. Ikarita y'umuhondo kuri Shaibub. Ikarita y'umuhondo kuri Shaibub. Shaibub Eldin Sharaf Ali Abdurrahman, Sudanese international player. Akaba ariwe bahaye ikarita y'umuhondo umusore w'ikipe ya APR rero kubera gukinira nabi cyane umusore w'ikipe ya Gaditka. Sade ubona ko abantu bitabiriye cyane kabisa, abafana ba APR mu myenda mu birango byabo kabisa birangwa n'amabara y'umukara n'umweru, bavuga bati igitego turagikura kugira ngo tubanze dutuze. Ku isaha yanjye iri kumwe n'umusifuzi arabura iminota 45 kuzura. Kira nabi cyane umusore twategeka Steven sizo mpira kwa Ombolenga Fitina Ombolengus. Reka turebe Fitina asize mpira kwa Tadeo Lwanga. Attention Tadeo ashyira mpira kwa Yunusu. Attention Yunusu Nshimimana ashyira umupira hehe, asize umuzamu kwa Pavel Enzila ashyira umupira kwa Yunusu Nshimimana n'ubundi Yunusu arayipasa kwa Christian, umupira muremure kwangana mutwe baragoka neza cyane. Umuvandimwe Mohamed Farah Kagaba bamukinira nabi, ni kufra ikipe ya Gaditka. Ekose bakoreye Kagaba Nicolas. Kufra umutoza rero wa Gaditka niba ari ukubera ko ariho yifatiye uyu musifuzi wa kane avuga ati ni umuturanyi Henoke Tesfa Michael Zerom. Buri gihe ari kujya kumubwira ibintu umusifuzi akambwira ati tuza. Attention, sizo mpira nyuma gato cyane kuri umuvandimwe wa Tarakwasi. Ashyira kwa Captain Usman Ahmed. Barakina neza cyane hano sere w'ikipe ya Gaditka. Cenga umuntu hariya. Cenga Ombolenga sigara hasi. Cenga bamukinira nabi, umusifuzi aravuga ati nimukomeze. Amupira arenga ariko uyu mwana w'umuhungu aza umupira. François Bakari. Namba 26 hapa ateye ubwoba. Ateye ubwoba. Urana ko afite confidence mu rwego rwo hejuru. Umusore wa 23 François Bakari, umusore w'ikipe ya Gaditka. Aya akaba rero ariko nguko ibintu byifashe
Attention izamu kirapera ariko kiza izamu neza cyane. François Bakary Landry no munyakameruni. Gwangana mutwe n'ubundi dore ngo François Bakary tukibivuga arekera umupira Cesario no munyakote d'Ivoire. Attention arababyinisha passe nza cyane. Attention barazamuka Gaditka kona ikipe ya Gaditka kane hano uruhande rwa Gaditka rw'ubumoso rutyaye rumeze neza cyane. François Bakary Landry ari kumwe na Cesario. Momo Christian Cesario Cote d'Ivoire. Umunyakameruni n'umunyakote d'Ivoire ibabi cyane bafashe uruhande barwishe umborenga ntagazamuka ntagarenga umutaru kabisa ko nijye guterwa na Kagaba Nicolas reka turebe no mbio no musajya umwana wa Kabaka uyu mugande niwe ugiye kwitera Kagaba Nicolas. Attention arayizamuro umupira ugaruka mu ruhande rw'iburyo. Attention baba Sofiane Zakari kona ya gatanu Gaditka ya Gaditka yakambitse imbere za muri kipe ya PL umusifuzi wa kane w'umunyaritreya. Ndabona agiye kutwereka iminota 3 y'inyongera. Yateretseho tayari kugira ngo igice cya mbere cy'umukino kize kuba kirangira. Biracyari ubusa ku busa kona ikipe ya Gaditka. Reka turakona Gaditka none igiye guterwa na Kagaba Nicolas niwe uri gutera imipira yose y'imitereka na Gaditka cyane cyane amakona. Kagaba Nicolas ni umugande arayizamuro gwangana umutwe neza cyane umupira baro musubizo. Attention Kagaba we kona gatandatu Gaditka yakambitse Gaditka ubona yuko isa nawe ikambutse muri igice cya mbere cy'umukino. Ubona yuko ikambutse rwose iravuze ngo tugihinga mu minota nyuma y'igice cya mbere turebe niyo twakibona natwe ubundi tugiye kuruhuka. Kona yindi igiye guterwa na Kagaba none umupira urangizwa na Tadeo Rwanga. Kagaba Nicolas ababwira ati mu betaya ati kirikirishya. Attention izamuro ariko umupira wese kugera urarengera ku rundi ruhande kongana igituba kwa hasi wabita François Landry agomba kuramborenga aratangara turasi kandi cyane ni yusubako ni mwene nyina n'ubundi imbaraga ewa. Attention kuro afame imbere y'izo. Attention Fiara isho yewe araperi buri gitego cyabazwa ngaha. Abakinnyi batatu imbere y'izamu bose umupira ubari imbere bawushyira hanze. What a miss! Aperi bura amahirwe mu by'ukuri akomeye agomba kubyaza umusaruro. Umuzamu yari yavuyemo izamu barebaga Axel. Yewe bitarubonekana apamu asongwe bemal. Yo Attention turebe Kagaba passa baraceneza cyane Chesa Visori sapa reka turebe hano Mohamed Farah pira muremure hano. Attention kura umupira. Attention ampira kwa Mbarenga iminota 3 bongeye mukanya gato cyane raza kubirangira. Abafana barongeye babonye kuko bati ni muhage umupira kwa Shebo Burani g'uburyo arayipasa rukuba inkondo ruboneka arayipasa imbere y'izamu gwangana mutwe neza cyane bakiza izamu imuvanwa batarakwasi kura umupira Shebo Berdin Sharafu Ali Abdurrahman. Reka turebe dirigent Tadeo Rwanga agana umupira kwa Ngemoso kwa Christian. Reka turebe umupira kwa Pam. Attention nurarenga Christian gundagurana umupira arenga no kurengurwa na Aperi. Apamu ashyira umupira kwa Pichu Epiara arayizamura gongana umutwe neza cyane bakura mu defenseri ba Gaditka kuraho. Attention ateka attention bagenda mutega umufana ateka Steven kura umupira neza cyane wa Mohamed Farah wa Gaditka umupira muremure umukino igice cya mbere kikaba kirangira kuri Kigali Pele Stadium. Ikipe ya Gaditka ubusa ikipe ya PL ubusa ruvuyanga ubusa ku busa. Rero iminota 50 cya mbere nuko igenze Aperi mu by'ukuri ibuze uburyo bumwe bwari bwabazwe bwonyine ku munota 47 igice cya mbere. Ikipe ya Gaditka nayo
yagiye irata uburyo bukomeye cyane cyane ku mupira y'imiterekano ibona cyane ku buryo bw'amakona. Ubwo rero mu by'ukuri akaba ari uko igice cya mbere kirangiye. Igice cya kabiri birasaba ko APR yaza kuza ifite ingufu zidasanzwe kugira ngo ize kuba yabona amanota atatu cyangwa se kuba yabona igitego, ariko bitari ibyo. Ikipe ya Gaditka nayo ifite imibare yayo irimo kubara muri rusange, kuko murabizi yuko iramutse inganyije ubusa ku busa Gaditka yakomeza, ubusa ku busa Gaditka irakomeza. Abantu babyumve neza bwa nyabwo bumubera umusingi w'ejo hazaza. Ubwo rero munyarukire muri Ecole Fondation Ndayisaba Fabrice, baherereye hariya rwose mu mujyi wa Kigali, akarere ka Kicukiro, umurenge wa Kicukiro, akagari ka Ngoma, umudugudu w'Intaho, munsi y'isoko rya Ziniya. Muhamagare kuri 0782 35 44 25 cyangwa 0788 45 19 46. Akarokora igice cya mbere kirangiye, nta kintu tugomba gukora usibye kuganiriza na bagenzi bacu bakatubwira uburyo babonye iyi minota 45 hagati y'ikipe ingabo z'igihugu APR ndetse n'ikipe ya Gaditka mu gihugu cya Somalia mu mikino ya CAF Champions League cyangwa se mu ijonjora ry'ibanze ry'iyi mikino. Nakire Nepo dushime mu bicuri mugenzi wacu kuri Radio 1 na TV1. Nepo wiri umeze neza cyane, na mahoro? Meze neza cyane Ruvuyanga. Bano nagira ngo ngewe uze no kudusobanurira kuko tunabonye yakoze remplacement imwe bigendanye na match yari yabanje, abakinnyi yari yabanje yakuyemo Gilbert azana Ruboneka. Baka mu bari babanjemo yindi bigiye kuri Baka bitona Rebaka azana Ruboneka, abandi bose bari babanje. Ariko nanone imikinire nabwo yancanze kuko nabonye Apamasongo ubushize yakina ku ruhare y'ibumoso, ariko ubu birasa nkaho atarimo gukina kuri ruhare y'ibumoso, wagira ngo arakina 10, Shaibu bagakina 8. Sinzi ko kubakinisha Apamani barakina gute mu kibuga. Urebye umutoza ikintu yakoze, reka mbyite wenda ko ku giti cyabanje kongerera imbaraga Mediane, afata uwitwa Tadeo Ruhanga Kizito amushyira kuri nimero 6. Imbere ye asa nk'uwashyize Pito na Ruboneka, bisa nkaho reka tumubare nk'umukinnyi wa hagati. Njye nyibona information niko nabonye yayarinye. None ruhande rumwe Apamu akataka Mbaoma, urundi ruhande rukaba ruriho uwitwa Shaibu. Ariko Shaibu twamubonanye ikintu cyo kuba adashaka guhagarara umutoza wenda yamushyize cyangwa se muri formation aho yitwa ko akina, arashaka gukina nk'ukina ikibuga cyose. Niyo mpamvu uzasanga uyu mu kanya gato uramubona ku ruhande, ahandi umubone yaje hagati, ahandi umubone yenda ari gukina ku 10 cyangwa se ku rundi ruhande. Ibi rero nibyo nge nabonye umutoza wa APR ku giti cyanjye atakosora. Ibyitire equipe mu mikinire. Uyu munsi araza kugonga n'abakinnyi bagenzi be. Ushaka kubaza umuntu ngo urabona Shaibu bakinaye nawo Sakaro komeze rero. Igice cya kabiri hashize iminota 2 gitangiye, ni kufre kipe APR, metero 20 uvuye kwizamu. Iki ni igitego natagira igihinduka, ni ikosa bakoreye Apam. Kufre kipe APR iri ahantu heza cyane kabisa. Reka turebe amaso yose ari kuromborenga na Shaibu. Kufre wagira ngo ni penalty. Attention, rekubura kufranza cyane ari yomborenga fitina, atera umupira mwiza cyane ku mupira nyanuca ku giti kizamu ku ipoto izamu cyane wagira hanze. Bwari uburyo bwiza cyane ku ikipe ya APR batangiranye igice cya kabiri, ariko biranze. Umwana ngo ni Mugisha, abantu bariho bandika ngo barashaka kumuha amafaranga no kumufasha, biteye ubwoba. Ako rumoye mu bitanga ari umufana wa APR ahangaho umvisha ubusesenguzi. Bana promotion ndavuga emotion ziramwica, ahita amubwira ati 5 bifate petit ugiye kumufana. Mubonye neza ariko reka tumushimire. Yicaye hano hasi, hari undi nyandikiye nawe kabisa umusportif ukomeye cyane, umwe mu bayobozi, arambwira ati uwo mwana nanjye ubufasha bwanjye burahari, akanyenye ndashaka kugakanda. Ubwo mwana reka bazagakande neza ejo mu rugo rw'imikino, ndoro zizavuga ejo rwose. Umuntu wifuza gufasha uyu mwana ni umufana wa APR, ariko nabonye atarakunzwe n'abafana ba APR gusa, yakunzwe n'abasportif bose muri rusange. N'abareyo baravuze bati uyu mwana ntasanzwe, wagira ngo atuye kuri Kigali Pele Stadium yirirwa areba match, wagira ngo bana n'abakinnyi ba APR Shyorongi aho wagira ngo n'abakinnyi muri camp, wagira ngo yibanira n'abakinnyi ba APR wa mugani. Ateye ubwoba kabisa. N'abakinnyi ba APR
wazamujyana n'ishino nyina akabasuhuza imyaka 8 ibaza imyaka 8 we kugira ngo byumve ufata imyaka 8 ukavuga ati nari ndi hehe kabisa. Attention Ferisho tiroboneka utera hejuru wala ikipe ya Feri precipité kabisa iri precipité bagarutse bafite indi ambition itandukanye cyambere urahita ubona ibyo baganirijwe n'umutoza mukanya gato cyane bagiye kuruhuka no kwinjira mu gice cya kabiri ariko bakinjiramo igitego kugira ngo baze gukina bari pause kabisa. yaragerageje shot rero rukuba inkondo ruboneka umupira utera hejuru izamo tera umupira muremure kwitonda Lembaka bagiyemo asimbuye Pichu umupira kwa Shaibob Sharaf Eldinar Abdurrahman. Attention aragucika pam imbere izo matera kanu kamanyeri hariya uwo bita Victor Mbawoma Chukwembe kari ku mupira abadefenseur barurenza Feri tangiranye imbaraga nyinshi ragishaka byanze bikunze kuburasi kubura hejuru. Attention reka turebe umupira arawutera neza ariko kizi zamuneza cyane abasore b'ikipe ya Gaditka. Mbawoma wifuza umuntu ushobora kumufasha hariya baro zose atakaje zigafatwa n'uwo muntu sinza ari buvere kubona yuko kuba ari wenyine mu defenseur ba Gaditka ntabwo bihagije akeneye nkanshuti bakatakana akora kuri baro ya mbere akeneye akora kuri baro ya kabiri byaza umusaruro ahita ashyira firi akabaruka bimeze rero reba nahashyuhe cyangwa hakonje byanze bikunze turamenya ikipe igomba gukomeza mu yindi round ikazakina na Pyramids gonga neza cyane ku gituza barizamukira reka tureba n'abasore François Bakari arayipasa wa ashakisha teka Stephen ariko amapira arafata Pavere Nzila. Attention reka turebe ruboneka aragenda cenga arakubyinisha ruboneka control mu rwego rwa hejuru umupira ushyira kwa Ombolenga kuranga uburyo Ombolenga Fitina Ombolenga. Attention shira umupira neza cyane kwa Yunus kwa Shaibob Sharaf Eldinar Abdurrahman passe rukuba inkondo arayicaye we yarayicometse neza ariko n'ubundi aracyafite ashakiraga Christian umupira kwa nde reka turebe Lwanga arayipasa kwa Baka aferi gicurika Baka agiye gutera wagira ngo nyereye ku gishishwa cy'umuneke ariko baracyawufite isho tumutambiko ruboneka rukuba inkondo umwana wa Gatsibo kuri shoti ikomeye cyane umupira agenda ukubita poto y'izamu n'ubungubu ipoto iracyahungabana n'umuzamu yaguye igihumure yaryamye hasi ruboneka rukuba inkondo uyu mwana w'ikiramuruzi aratogota nk'ikirunga cya Nyirangongo aratogota nka Nyirangongo kabisa yirekuramo ikibatsi cy'ishoti arawukaraga neza nk'uko yabitojwe n'umutoza akiri mutoya cyane. ndavuga nti telefone ya Fande twizere ko ari ikigiye kuvamo none ndabona ishobora kuba yakoze atansi imbere izo ikipe Gaditka kwa Nugumaso wabita Pamasonga Bamano Munyakameruni uca kwa Nugumaso agufatira amadefenseur b'ikipe Gaditka rimwe kabiri gatarakusanya araba umuzamu buryo akaze akomeje yidagembya yitoka yigize agaca arangije aramumanika umupira ujya mushundura Pamasonga Bamano Kameruni kimwe PRFC kimwe Gaditka ubusa Somalia ubusa. Pam Bemal Asongo International Kamuhune yerekana ko kabisa ari umukinnyi ukomeye. Control
umupira utera kabisa asa nk'ugwa ariko awushyira mu izamu. Umuzamu nta kindi yagomba gukora Darius Koku ni ukubyemera akabwira umutima ko byabaye akiyakira kabisa. Ikipe ya APR Football Club igitego cya mbere ku munota wa 55 w'umukino ku busa bw'ikipe ya Gaditka Otopako 1942 muri Somalia. La Salaleh enyi vuga kuri telefone ya Fande enyi vuga ko telefone ya Fande wabonaga ko asa nkaho ari guhamagara abantu bari muri vestiaire avuga ati abo bana ni mubabwire bakomeza gushyiramo akabaraga. Yavuga ni telefone ya Fande murabona itagiye kugira ibyihindura no nyibivuga wasanga cyabaye icyatanu nyibivuga igitego cyisa kijyamo. Cesario arizamukira amarenga cyane neza umupira kwa Shaibobo atera umupira muremure gonga ku gituza comeka pase Kagaba ashyira umupira inyuma gatoya cyane kwa Mohamed Farah umupira muremure cyane ategeka Stephen umupira arawurenza barajya Prince no kurengurwa n'ikipe ya Gaditka ku ruhande rwa Abdulwari Abdurrahman Mohamed sorokira kuri gatatu ya Gaditka. Birakomeye kabisa abafana ba APR bavuga bati ni yale Hendro Filmbere Sampa Ferenzila aitafata neza cyane ubwo uyu mwana ategeka Stephen ahitaryama ati barangandagiye akuka karongera karaga harya nta indirimbo yitwa kukara harya ni ya bavuga na asari yitwa nera syntax akuka ibintu bisaba akuka rero karagarutse mu bafana ba APR ni ya syntax akuka karagarutse mu bafana ba APR ariko manza bari kumwe niba na Digerenzo sinibuka neza na Renzo Digerenzo abafana ba APR ariko ntabwo babonye uramutoza mana no mutoza ushima kongera ingufu abakiba APR ntabwo ubonye ko na celebrana nabo ni isore cy'asimbuka afite fitness kabisa bro. Ureke bya bindi by'abantu bato bakoresha fitness nabo batayifite bayikeneye we akorana n'abakinnyi ibyo bakora babikora ari fit cyane reba ateye ubwoba namubonye yatoje muri Simba ateye ubwoba APR cya kabiri attention pam aropasa ariko mpira bakora neza cyane umuvandimwe Paul Rukani birego kwa Shaibobu Shara Ferdinand Abdurrahman mpira kwa Christian kurandwe Moson mpira kwa Shaibobu Sheikh Hendro Filmbere Mariko umuzamu afata Darius Koku tera umupira muremure umuzamu wa Gaditka urarenga nibyo no kurengurwa n'ikipe ya APR minota 59 APR kimwe Gaditka ubusa. Nyarugenge Driving and Language School ryashuririye rihiga yandi yose mu bumenyi no gutsindisha aho ukora rimwe gusa ukatsindira provisoire ndetse na permis bakwigisha gusoma no kwandika ku bataragize amahirwe yo kubimenya bakwigisha Icyongereza neza Igifaransa neza Igiswahili neza bakwigisha kandi no gukanika ibinyabiziga. Nyamuneka bahamagare kuri 0782949442 0788748282 bakora Inyabugogo hariya ku Nkunda Mahoro Nyarugenge Driving and Language School. Kabaro kora gahunda zifashe kipaperi kimwe Gaditka ubusa. Aya akakomeza rero ko Kipe APR ikosa bakorera kuba inkondo ruboneka John Bosco baramupasa neza cyane ruboneka bari gukinira mu gice cy'ikipe ya Gaditka umupira kwa Sheikh Shaibob acameka pase kwa Pamal Asongwe araipasa kwa Baka Kamoso pase ruboneka pase za Panapal tik tak moja mbili atasopira kwa ndeko kwa Mbarenga murandwe buryo ni APR araipasa kuraho neza cyane attention ariko arigwisha mbaho mu musifza aravuga ati nacyabaye barizamukira abasore b'ikipe attention reka turebe barazamuka bihuta cyane abasore b'ikipe ya Gaditka attention abura wa mupira usubiza inyuma umuvandimwe ubona yuko ikaca mu nda yabonye ntabwo arimo kwiyangasha cyane ngo aganye diwe kubera ikaca mu nda afite kandi arabizi neza ko imbere hari piramide ishobora
ishobora kuzakubitwa kandanda hano ende piramide ishobora kuzarya umupira hano ibintu by'umupira itigeze wasanga piramide ari iteye umupira neza abantu batabikeka cyane abantu mushobora kwemera urwego rw'abakinnyi ba APR kuri piramide aya reka turebe aya Amon ariyengo ambwire ibyavure uko byarangiye uko bimeze aragucenga Shaibobo imbere y'izamu Mbawoma kona efiara kona ariko umuntu bita Mbawoma bashobora abantu bashobora kuzamusaba imbabazi Mbawoma nge mbona ari umukinnyi uzi kwidepurasa muvoma ze ahubwo akabura abantu bamukinisha ashobora kuba ari umutoza umuhagarika nabi cyangwa se ari umutoza umukinisha nabi ariko Mbawoma ashobora kuzabikora ntabwo wambwira umuntu watsinze ibitego hafi 40 muri Nigeria umwe umuntu umuswa cyangwa byaramunaniye kona ikipe ya rero kona yarikoreshejwe na Mbawoma reka turebe kona apamu Bemola Songwe ni ugiye kwitera Nyakameroni watsindiye APR igitego arayizamura kona nanone piara yaragerageje uburyo arabura rya Prince Shaka minota 32 ushota amadahagaritse ariko umupira wushyira muri kona nanone kona yindi kipe ya APR minota 32 kona piara igiye guterwa na Kwitonda Alembaka fita amaguru ameze nka Sagawa hariya Sagawa attention Sifuzi aravuga ati yamuritse gato cyane umusifuzi Idris Mohamed Osman umusifuzi Idris Mohamed Osman umunya-Eritrea aya kona ikipe Piara kuri minota 63 umukino attention reka turebe arayizamura Bakoriko umuzamu Darius kuko ahita ufata neza atera umupira muremure arawuhande ariko umupira uragenda urarenga no kurengurwa n'ikipe ya APR baramukine nabi cyane umuvandimwe umusore wawe baramusanye hanyuma ngo yitwa nde Pentecoste Obietsina karakaraze kameze nka Bedi Bigirimana ona kaba kafunze shinga inyuma uramubona na Bedi neza ruzuye reba itako nigera kubwira ebana karuzuye kabisa kagiyemo kandi gaca ibumoso ubwo Ombolenga rokoga mpagaze amazi yayandi karawufasha kandi Ombolenga yavuyeyo arizamukira nguwo Pentecoste ariko Prince aravuga ko umupira w'umukura ku kirenge byari bikomeye umupira arenga no kurengurwa n'ikipe ya Gaditka ku ruhande rw'umuvandimwe witwa Abdurrahman Mohamed arawurengura kwa Kagaba Nicolas asubira kwa Abdurrahman comeka pasi ariko Baka umupira arawurenza no kurengurwa n'ikipe nanone na Gaditka ku ruhande rwa Abdurrahman Mohamed sorokera kuri gatatu ya Gaditka arawurengura Kagaba Abdurrahmani umupira kwa Kagaba mu ruhande rw'imoso pasi barizamukira abasore b'ikipe yaraririye yari yamaze kugiterekamo Stephen Ategeka ariko umusifuzi wa kabiri w'igitambaro Eyobert Michael wari warariye nibwo wari wamaze kugishyiramo byagaragaraga ko yamaze kurarira rwose cyari ikibazo kigiye gusa akaba ari uko gahunda zimeze uyu nguyu ati bonsoir uvuyanga Axel ati muzampa igihembo cyanjye nubwo mutasomye ibitekerezo navuze ko APR itsinda ibitego 2-0 katurinde turebe niba iterekamo icya kabiri uyu nguyu ati APR woye Ruvuyanga na Axel ndishimye pe ndabakunda ni Gasana Alexis ndi mu nkambi ya Mahama bari Mahama namwe tubasuhuze yes Gilbert ati atubazina turamwishimiye kabisa ba Gilbert turi abantu basobanutse nubwo ndumureyo ariko APR dufashe irenga iki cyiciro
abareyo se nabo barifuriza APR neza. hano hari umuntu w'umureyo umbwiye ngo umwana wa Nyaruguru ngo uwo mwana wa Nyaruguru ukunda APR ngo ko numva arusha ubusesenguzi Thierry Froge. ariko abareyo mana yanjye umwana wa Nyaruguru ararusha ubusesenguzi ngo Thierry Froge. uwo ni umureyo namwumvishe. akabaro kwemeze rero aho bita Espoir ati ndabumva niyicariye mu biro, aho bita Emery ati ndabumva Ebuwe ariko mugana abantu dukwiye bari bakiri muri office cyane twari kuwa kane we nabyibagiwe cyane abantu bari mu kazi bari kutwumva ari benshi, abantu bari kutwumva bibereye mu kazi, abantu bari kutwumva bibereye hirya no hino mu mirimo yabo hirya no hino kabisa. ariko benshi cyane abatwumva bari mu mamodoka, mu maagence y'ingendo agiye atandukanye, bari kuva mu mujyi wa Kigali, bari kwinjiramo n'izindi ngendo nyinshi cyane, bari kutwumva bari gusohoka igihugu, abageza Uganda, abajya Burundi, bose tubifuriza umuhanda mwiza. ndetse n'umuvandimwe Gilbert kurani rw'ibumoso arayizamura Rama konga n'umutwe. ni Christian Urite ahubwo Ramazana ashyiraho umutwe utera hanze ibyo. akaba rero aruko bimeze. attention Pentecoste Biechina tera umupira muremure, iminota irakomeza kugenda yicuma gake gake. attention tugeze ku munota 88 bakiziza mu mpira ugaruka kwa Gilbert Murandi rw'ibumoso. Gilbert aragucenga asize umupira kwa Christian asize umupira hagati mu kibuga kwa Luanga Tadeyo, atera umupira muremure cyane ashakisha Ombolenga, umupira arawufunga neza cyane Ombolenga ku ruhande rw'uburyo yambukiranya umurongo kapiteni Ombolenga, kapiteni emblematike. attention Ombolenga simbuye apo Masongwe Bemor watsinze igitego cya mbere. Gilbert Mugisha aravuga ati ntabwo ninjiriye ubusa, azamukana umupira w'Ombolenga afite intara abiri gitarashwekura, aca kona bw'iburyo agana muri kona, atanga santire ya mbere kuva namumenya nziza ishyika ku muntu, umupira uragenda usanga Mugisha Gilbert wenyine awutera byagaritse, umupira agenda ujya mu izamu. APR FC 2 Gaditka barayihonyoye bayikubisa kinubi ubusa kabisa. akaroko bimeze byanditse kuri Instagram, ngaruka kuri telefone ya Fande ndavugana ariko ngiye mu mboni zanjye ndabona ari 2 bya APR. ibyo natangaje biranyoye. iminota 5 y'inyongera ugiye gucekinga ari n'umuntu ngiye gucekinga ndeke ibyo uvuga ari byo. ari n'umuntu wavuze ko ari 2 ku busa. abantu benshi bavuze 2 nanuze yaravuze 2 Kabanga. Kabanga hano muri half time yaratubwiye 2. ariko shareka nkwereke ikipe ya Gaditka usibye ko gukena atari ingeso, ariko ikipe ya Gaditka ni agakipe keza pe cyane, gafite abakinnyi beza kazira ubukene pe. Gukena si ingeso, buri muntu wese ibyo byago byamugwira. Makera niwe usetsa ajya avuga ati aturiya mwana ni mwiza ariko niwe kazira ubukene. urabona ko atararya, urabona ko atarisiga. rero ntabwo kipe ni keza
akoro kazira ibintu by'ubukene hase buriya bamubwira ubukene buragatsindwa n'Imana uzakene mwana wanjye ukiri mutoya uzaharanire kudakena kabisa ubukene buragatsindwa rwose akabaro komeze rero kofre kipe ya Gaditka metero nka 22 uvuye kwizamu rya peri ko bakoreye Pentecost Biechina. Attention reka turebe. Attention coup franc. Attention Avenzira Kona Gaditka premier gardien wa Congo Brazzaville bila ushyira muri kona hariya Avenzira kufra nziza cyane kwa rwa Gaditka ariko muzamu akora ikinyuranyo hariya akora save umupira ushyira muri kona umupira uri kuri poto muri 90 kona ikipe ya Gaditka iminota y'inyongera 5 bongeyeho amaze gushira nk'ibiri. Vincent na Mubirigi ati match emeze tukaribwa nyiva ku kazi bibiri bya peri ku busa bwa Gaditka kabisa. Akaro kemeze Eric muri Finland avuga ati nabakurikiye gatanu ku kandi. Attention passe Gilbert aracomekemba wo Marco umupira Shaibu barawukora ni kufra Gaditka. Shaibu barawukora ni kufra ikipe ya Gaditka. Ebyo kufra ikipe ya Gaditka. Omborenga murarambye ati nugomba kuba man of the match assist ebyiri zose. Ni ambe no itanze. Niyo yaya pamu Kabisa. Nibyo. Akaro kameze. Wa captain arabeko filmye noneho. Wa captain. Kufra ikipe ya Gaditka. Barayikaraga imbere zo. Foto. Umupira ugonga igiti kizo muvamo we. Amahirwe ya Gaditka bari babonye muri mata nyuma bashyira umupira kuri poto hariya. Muzamu Avenzira ntabwo yari yakurikiye. Ategeka Stephen. Umupira ugonga poto. Minota nyuma hangaha Gaditka ukaba ubona yuko by'ukuri irimo gushaka igitego nawe byibuze kimwe ariko ntacyo byabimarira kuko yabisabwa byibuze kunganya nako ntiyakwishyura bibiri yavamo. Gaditka yishyuye bibiri yavamo aperi yikarifi byarangiye aperi yikarifi kufra ikipe ya Gaditka. Senegal yasaze Mugushisha amaso muri baruwa igomba kubera Dakar bipfa bidapfusha bipfa bidapfusha Mavubi nyine ubona twabafashije kubera ko stade yanyu itari homologue twabikoze mu rwego rwa fair play rwa solidarité rw'ubufatanye nk'abasportif kubera ko stade yanyu itari yemewe na CAF kubera ko tujuje ibyangombwa ariko ibyo ushaka kuzana ibintu bya Kigali cyangwa tegeko ngo tuze Kigali kameme namwe mwaba muri kurengera nabene Cameroon na Senegal ndayumva kumanuka bita stade Jamunajio bagera bakina match ya kabiri ko n'ubundi nta kintu iyo match tumariye umukino ukaburangiye wahuzaga ikipe ya peri yari yasuye ikipe ya Gaditka mu gihugu cya Somalia. Imikino ibiri yombi yabereye i Kigali ku kibuga kimwe. Umukino ubanza wabaye ku wa gatandatu ushize ikipe ya Gaditka yanganyije na Penta bakira kuri kimwe. Umukino wo kwishyura wabaye uyu munsi ikipe ya Gaditka kiri ya peri none ya peri itsinda ibitego 2 ku busa aggregate ni ibitego 3 kuri kimwe. Ikipe ya Gaditka ikaba isezerewe mu ijonjora rya mbere ry'ibanze rya CAF Champions League. Ikipe ya peri ikaba ikomeje mu ijonjora rya kabiri rya CAF Champions League izahura n'ikipe ya Pyramid mu gihugu cya Misiri. Umukino wa mbere Axel yababwiye ko uzaba tariki 19 z'ukwezi 15 z'ukwezi kwa 9.